Nta lifuti nshaka, lifuti itera inda. Ugize ngo iki? Yewe rero ugize n'Imana uhuye n'umuntu umeze nkanjye, wigirira umutima mwiza, utanga lifuti. Ntabwo njya nsiga abantu ku nzira ebana. Kuko wakwicaho nkaguha akarifuti. Mama yaranyibwiriye ngo umuntu aguhe lifuti, yaranyibwiye ngo lifuti itera inda. Kubera ko atagenda n'amaguru agira ngo ngende mbere. Sakabaka Empire number 1. Korodi nyine ndi kuva hahandi mwa. Kiriya cyana ra ukiheshwa lifuti uhite mwaka nimero uteye neza we. Kanyaruka. Sita, bimeze bite se? Bimeze neza. Wicaho nkaguha akarifuti ba. Nta lifuti nshaka, lifuti itera inda. Ugize ngo iki? Kuko wakwicaho nkaguha akarifuti. Mama yaranyibwiriye ngo umuntu aguhe lifuti, yaranyibwiye ngo lifuti itera inda. Inda lifuti. Ay, nka Wanatse data turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Kunateye neza. Jesus. Wanza akarifuti se basi? Nta lifuti nshaka. Ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukabura ni Kigali nkaba mbona umeze nkazo wajya bakakogosha. Kuko wanze lifuti koko? Nta lifuti nshaka. Mama yarambwiye ngo iyo umuntu ngo aguhaye lifuti uhita utwita. None se njye uragira ngo ntwite? Ntabwo nshaka gutwita rwose. Ngo ndavuze induru. Koga nkamwe beza muba mukwiye akarifuti. Nta lifuti nshaka, sinshaka gutwita. Umaze kubyimba. Wagira ngo ntwite. Ugende n'amaguru kuko nakaguhaye akarifuti. Ntabwo nshaka gutwita, ntabwo nshaka gutwita. Nzacara ngo akarifuti. Ntabwo nshaka gutwita. Don't want peace. I want problem. Basi rero ubwo akagare kanjye kapfuye, ariko ntabwo naca ku muntu mbona yarushye ngo nange kumuha lifuti. Mukubita akarifuti mubaze n'aho agiye ebana. Sha nzagira neza njye mu ijuru. Ay, nka data turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. We kugenda n'amaguru. Salamu. Ariko sha mu Ruhengeri Ni gute ko bari ugenda n'amaguru? gutanga uburyo bwo kogosha ingagi Umwana w'umukobwa agenda ukabura n'amaguru. ni Kigali nkaba mbona umeze Kubera nkazo ko wajya atagenda n'amaguru bakakogosha. agira ngo ngende mbere. N'ibinyabiziga uhaya n'ibinyabiziga. Yewe rero ugize n'Imana uhuye n'umuntu umeze nkanjye, wigirira umutima mwiza, utanga lifuti. Ntabwo njya nsiga abantu ku nzira ebana. Nyine ibintu biba bimeze neza, ntabwo nakwima akarifuti. Icaraho ngutware bantu, wowe kugenda uzi ko ushobora no kubyimba ibirenge byiza. Ubundi mwebwe n'amalifuti noneho baba bantumye. Nyine ngewe nashaka kuguha akarifuti nkakugeza imbere iyo ugiye. Ugiye he? Aho ngiye se hose birakureba? Aho ugiye hose ese kuri kumbwira nabi? Ntabwo ari ukukubwira nabi, ariko by'amalifuti. Aho kubita umushiha. Umaze kubyimba. Ubundi wagiye aho ugiye. Nyine icara ngaho akarifuti nkugeze imbere. Lifuti itera inda sha rwose, komeza. Eh? Lifuti itera inda, komeza. Ese abantu bike noneho iki gihe hari abantu bakigira imyumvire nk'iyo ngiyo kuko ya kera ngo lifuti itera inda se ifata iraza bikagenda kugira ngo uve ngo lifuti itere, lifuti itere, lifuti se yatewe umuntu inda. Ngaho bara nk'abantu wabonye lifuti yateye. None se uragira ngo nicare kuri iri gare ryamaze mite ntwite? Mama ntiyambwiye ngo ninicara ngo nibantu nibama amalifuti ngo bazantera? Ntabwo nshaka gutwita. Izagutera inda? None se igare niryo riraba rigiye kugutera inda lifuti? Ese ubundi lifuti imeze ite? Iba imeze ite? Wayibaye ukayifata mu ntoki? Uzi igicucu, we wambwiye ko lifuti iteye inda, ariko Simugize igicucu, ariko ntabwo lifuti iteye inda, ibyo ni imyumvire ya kera. Lifuti yitera inda. Hari igihe wazahura n'ibigutera inda bitari lifuti. Ninajya ku igare se nzatwita? Ubu imyumvire ni iya kera. Uzatwita na nagahuma muntu ngira gutya, izi nzira nani ndi kuzicamo. Umuntu umwe lifuti ambwira ngo lifuti itera inda sha. Amazi nanjye ibyo bintu byambaye, nanjye nuko yambwiye ngo Nanjye itere. Oya se, abantu nk'abo baracyagira imyumvire nk'iyo ngiyo? Ngo lifuti ngo itere inda, inzira nk'abakobwa b'iki gihe. Do nibyo nakubwira, dore njyewe wa muntu nahaye lifuti akambwira ngo lifuti itera. Kuko nanjye ari uriya. Mwese akaba umuntu umwe. Ndabona ari Ntago bigahurirana ko ari umuntu umwe. Nyine nanjye namuhaye lifuti arayanga, ndabona ari Uretse gato, none atameze nk'utwite? Doreba neza, lifuti yamuteye ni yewe gacwa. Lifuti yamuteye Sinamenya nanjye. Oya, uretse gato, oya, uretse. Wagera ture. Biki yegora reba mukobwa, noneho se maye, noneho uretse gato, noneho se maye. Ay, nka data, turashize none kandi. What's imbirizi? Byari imikino biravamo ibindi. N'uyu nguyu, n'uyu rwose. Noneho se, noneho maye, lifuti Ariko yamuteye sha ni yawe. Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Lifuti Ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nka zo, wajya bari butera inda we, nawe lifuti yamuteye inda, noneho karabana. Ibyo byaranyobeye. Ariko ino lifuti ishobora kuba yari nk'inuze, ishobora kuba itera impanga. Umva nawe, do mu 14. Njye ndabona Cyama ishobora kuba noneho lifuti kuba yashobora kuba yaravuye kwizima, lifuti ikamutera inda, yamuteye inda, do impanga. Mbega lifuti. Noneho sareme, noneho tugure lifutira. Tugura lifuti. Wangira neza akangeza hariya imbere nawe ngira ngo. Gusa ubwo ntabwo lifuti yahita yongeramo izindi nda zikaba nyinshi, bikazakunanira kubyara. Kwaba ari ukubyara, kwaba ari ukugira. Ahubwo ari Nibwo yibutse ko lifuti idatera inda. Lifuti yamuteye inda disi. Jesus, Jesus. Yo, igendere disi. Sha. Ariko lifuti yakuteye inda yakuzanishije na nyashi. Jesus, Jesus. Ikibuno gihengamye. Nka data, turashize Ahubwo none. ikibuno cyarahengamye. Byari imikino Dore biravamo ibindi. lifuti yaguteye inda igushyiraho n'ikibuno. Reka byara, ntuzamenya aho tuyi. Ijyane numara gutwitura, cyakora uzambwire ngo yehere lifuti yongere igutere izindi. Ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi. Sakabaka Empire number 1.